mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango kuva saa munani za ninjoro hari abaturage bareba baribwa cyane mu nda ndetse bakaruka cyane abandi nabo bakadiyara aba baturage baje kugana Centre de Santé ya Kigoma abandi berekeza kuri Centre de Santé ya Kibingo amakuru yamenyekanye yuko kurwara kwabo baturage byaturutse kuri restaurant bariyemo izwi cyane nkazwi kwa Marisseri iyi restaurant iherereye iruhande rwa gare aya makuru yamenyekanye impamvu aba baturage barembye cyane ndetse bakarembira rimwe ari uko ngo hafi ya bose baririye muri restaurant izwi cyane nkazwi kwa Marisseri bakanywa amata ndetse abandi bakanywa n'umutobe bamwe muri aba barwayi bakeka ko babahumanyirijwe nibyo bariye muri iyi restaurant bamwe mu bakozi bakora muri iyi restaurant nabo baje kugaragara mu masaha mu gitondo bataka cyane baruka ndetse bakanadiyara ibyaje kugaragara ko abari muri iyi restaurant hafi ya bose ariyo bagize iki kibazo ku munsi wejo yafashwa babana mu nda bo baravuga ko ariho ari kubaba tekereza ko baba bahumanyije ariko ntabwo baramenya amakuru yabyo kuko n'ahantu bari batuye hari barira bisanzwe Ndakeka ko rimwe abantu bahumanyije kuko bari batuye baharira kandi nta kibazo. Bamwe muri aba barwayi bagize iki kibazo bagana na BTN TV bakeka ko ngamata banyweye ari yashobora kuba yarahumanyijwe cyangwa se umutobe abandi bagiye banywa. Ubwo umunyamakuru BTN TV yageraga ku kigo nderabuzima cya Ruhango kwasanze abarwayi bagera kuri 34 aribo bamaze kuzanwa kwa muganga kugeza aho bamwe batangiye kurizwa mu bitaro bikuru by'intara bihereye mu karere ka Ruhango nubwo umubare wakomeje kugenda wiyongera wabandi barwayi bariye muri iyi restaurant ndetse bakahanywa n'aya mata Haba abaturage ndetse n'aba barwayi bakomeje kugenda baremba bakomeje gusaba inzego zitandukanye gukora iperereza ngo wamenyekane uwa wakoze amahano yo guhumanya amafunguro bariye maze ngo yamenyekana akaba yabihanirwa n'amategeko nubwo ari abaturage banavuga ko bishobora kuba byaturutse ku ishyari kubera ko ngiyi restaurant yari imaze kugira abakiriya benshi bayigana ibyo banakeka ko ngo ababikoze bashobora kuba babikoze kugira ngo bamwicire isoko iki kibazo cyaje guhagurutsa inzego z'umutekano abaganga n'izindi nzego zitandukanye nabo bakomeje kugenda bita kuri aba barwayi iperereza kareba wakoze akaba yahanwa kuko bariya ndabazi n'amwaba tuje ntabwo bahemba ushaka ari umuntu abikoze abishaka kuko ntabwo nabashinza ngo bakoze bityo na bityo ntabwo bahemukira akiriye n'umuturage utuye hano muri Ruhango ndumva ubuyobozi kubera ku buyobozi bw'ibanze kugenza ku nzego zo hejuru bakoresha imbaraga kugira ngo byibuze uwo muntu agaragare kuko uno muntu urebye ntago ari ukuvuga ngo ni nko kugira ngo bamwikire isoko kugira ngo bamusebye yo kugira ngo resitora ye ihagarare kuko nta kindi kintu urebye nta muntu waba ucuruza ikintu ngo agende guhindukira na gihumanya ibi byo biragaragara ko byanyinjiye isura muri aka karere kandi byo urebye n'amakuru amaze iminsi atambuka mu kano karere ka Ruhango ntago ari ibi byonyine kuko n'ubundi sinzi ikintu cyaba kihishe inyuma yahari si ukuvuga ngo no gusebya na resitora ndetse no gusebya ubuyobozi bwa buyobora akarere ka Ruhango ntago ari n'icyo cyonyine ibi sinzi umuti rwose nk'abaturage batuye akarere ka Ruhango babifatira cyangwa se uburyo umuturage we yabifata ariko ubundi byo urebye n'inkuru zimaze iminsi zikurikiranye mu karere ka Ruhango ntabwo ibi mu cyumweru kimwe hakaba hise amakuru akurikiranye amezi nk'atatu umwe uyu munsi numvise ibihwa biva ngo umwe yafashe umwana undi ngo yafashe undi yamurize yarapfuye urumva rero na
Amakuru ashira umunyamakuru wa BTN TV nuko muri aba barwayi nta numwe urahasiga ubuzima, gusa ariko umubare wakomeje kugenda bajyanwa mu bitaro by'akarere ka Ruhango bire mu murenge wa Kinazi umaze kuba umubare w'abarwayi barenga 40. Ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango buvugana n'itangazamakuru buvuga yuko ngo ari gukorwa iperereza ngo hamenyekane uwa wahumanyije aya mafunguro cyangwa se nimba ari isuku nke aya mafunguro yari afite ndetse n'ibyo kunywa. Amakuru ashira umunyamakuru wa BTN TV bakoze abarwayi bacu abaturage bagaragaje uburwayi nyuma yo gufungura gufata amafunguro muri imwe muri restaurant zo mu mujyi wa Ruhango bari barimo kwitabwaho bose baracyari kwa muganga ariko barimo baragenda bamera neza harimo ntabwo bose barembye ku buryo bungana buri wese yagiye yitabwaho bitewe n'uko ameze hari abakiri ku bigo nderabuzima ariko hari n'abarwariye ku bitaro ariko abaganga itsinda ry'abaganga tunashimira cyane ririmo rirakurikirana ngo hatagira ugira ikibazo cyo kuba yabura ubuzima twizere ko bari gukire. Kuri ubu umunyamakuru wa BTN TV aracyacukumbura byinshi ku by'iyi nkuru, mu gihe cya vuba tukazabagezaho n'indi nkuru yazamenyekana y'icyateye irihumanywa ryabereye muri restaurant iherereye mu karere ka Ruhango maze abarwayi bagahumana. Mu gihe twazamenya byinshi ku by'iyi nkuru tukazayigarukaho. Iyi ni BTN TV, nge ndi Mahoro Samson, aha ni mu gataka, ndi mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo. Aha ni mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Kamuhoza mu mudugudu wa Munini. Abaturage batuye muri uyu murenge ndetse no muri aka kagari bavuga ko babangamiwe n'umwanda ukomeje kugaragara muri iyi ruhurura iva ku isoko rya Kimisagara yerekeza mu Gashyashya. Bakavuga ko iyi ruhurura kuba yuzuyemo umwanda utumamo imibu myinshi ari byo mu bikomeje gukurura malaria ikomeje kugaragara muri kano gace, ngo dore kidahwema kugaragara no mu bana ndetse no mu bantu bakuru ikabazengereza. Bamwe mu baturage twaganiriye umva uko babitangaza. Bamwe murabibona ntago narinda kubabwira byinshi. Meze nabi. Malaria. Uterwa n'abakene n'ubwo wabwira ngo nabakene bamene ibinanga cyangwa nabakire babyohereza. Yatubangamiye n'uyu muhanda uteza umwanda nyine wabona ukuntu hameze. Ntago byashoboka ibi ni umwanda. Ako byabageza yongeye gakorwa. Igasana. Kubangamanwa ubwo irabangamye kubera ko amazi atamanuka. Nje nabashyiriraho n'ijana kugirabangamye ikibazo gikomeye cyane cyangwa nawe urabibona wena tudukeneye isuku kugira ngo tubashe kuba amazi fresh atubangamye byatana kuko urabona n'umwanda ubwawo uzamuka umwuka ntabwo wari mwiza. Urumva rero nk'izi nzu zazegereye n'uruhuro aho n'umwuka uko uri kose ntabwo wabura ntabwo umwuka mubi wabura ahubwo ikintu tuba dukeneye ni isuku bakabidukora fresh bimeze nabi. Umwanda umeze nabi kuko urabona oxygene iri kuzamuka ijya mu ikorakora mu mazu ubona ko atari isuku. Ku cyifuzo cy'abaturage basaba ubuyobozi bw'umurenge cyangwa bw'akagari ko hagira icyakorwa kugira ngo aya mazi akomeje kugaragara muri iri ruhurura yuzuye imyanda akaba yakurwamo ndetse iri ruhurura ikaba yakongera gukorwa ikaba nzima, dore ko malaria ngo ikomeje kuvuza ubuhuha muri aka kagari kabo. Nifuza ko bayikora bayikorera isuku iratubangamiye cyane bakagombye gushyiraho abakozi bakajya bayikora kuko nyine bayikora niyo muhanda bakawukora. Nifuza ko yazakorwa n'uruhurura iyi ruhurura yakorwa n'umuhanda ugakorwa. Kuri iki kibazo twashatse kumenya byimbitse cyaba kigiye gukorwa kwaganiye n'umunyamabanga ashinzwe bikorwa kagari ka Kamuhoza atangariza BTN TV ko iki kibazo bagiye kugikemura ko mu gitondo barashyira igitondo cy'isuku kikaba cyabasha gukemura icyo kibazo. Icyo kuba ngo bukigwende umwanda dufite igitondo cy'isuku nk'ubu ejo turamuka n'undi mu gitondo cy'isuku turahakora amasuku tukakurikirana turebe ko umwanda wahava. Igihe kitwara ko n'ubundi isuku irakorwa mu gitondo turamukiramo n'undi dukorera amasuku buri gitondo. Urabona ko hatuye abantu benshi ukuntu bagenda bashyira intuza buri gitondo dufite abakozi bamaze isuku ubundi bakurikirana hari turabegera turebe ko isuku yakongera igakorwa. Hirya no hino mu mujyi wa Kigali hakomeje kumvikana ikibazo cya za ruhurura zigenda zigaragaramo umwanda. Abaturage bakavuga ko inkomoko y'uyu mwanda ikunda guturuka mu bipangu by'abakire bakoresha barangiza bakamena muri izi ruhurura, bagasaba ubuyobozi ko bwazajya bwita kuri abo bantu baba bamena amazi muri izo ruhurura bagateza umwanda bakaba bazajya bagira ibihano bagenerwa.
gusa ntibahwema gusaba ubuyobozi ko bwazajya bwita kuri izi ruhurura ziganje kugaragaramo imyanda kugira ngo bajye babasha gukumira malaria ikunda kugaragara mu baturage itewe n'umwanda. Ngendi Imanishimwe Pierre, BTN TV Rwanda, I Kigali.